makuru agezweho, Mutoni Assia wamamaye muri Seburikoko yatashye i Kigali. Mutoni Assia wari umaze imyaka 4 yimukiye muri Amerika aho yashatse, yatashye i Kigali mu gicuku cyo kuri uyu wa 18 Werurwe 2026. Yakirwa n'abiganjemo abo mu muryango we ndetse n'inshuti ze. Uyu mukinnyi wa filime wamenyekanye cyane zirimo Seburikoko yimukiye muri Amerika muri 2022 nyuma yo gukora ubukwe n'umugabo we Uwizeye Muhammad. Banamaze kubyarana abana babiri. Mutoni Assia wageze i Kigali ari kumwe n'umugabo we ndetse n'abana babo yagaragaje umunaniro mu maso cyane ko urugendo rwe rutamworoheye kuko byamusabye no kugura andi matike kuko izo bari baguze mbere zo guca muri Qatar bitakunze ko bazigenderaho kubera ko ikirere cyaho gifunze. Uyu munaniro watumye atabasha kugira ibyo aganira n'itangazamakuru. Cyakora ku rundi ruhande n'umugore wagaragazaga amarangamutima y'urukumbuzi yari afitiye inshuti ze, abavandimwe n'abo mu muryango we bari bagiye kumwakira ari benshi. Ubwo yari akubise amaso umubyeyi we, Mutoni Assia yaturitse ararira, aramwegera barahoberana bashyira urukumbuzi. Ibindi byamamare byakiriye Mutoni Assia n'umuryango we ku kibuga cy'indege birimo Kampire Sara uherutse gusohora filime ye ya mbere yikoreye yise Toxic ndetse na Nyambo Jessica. Mutoni Assia yamenyekanye muri filime zitandukanye zirimo Gatarina, Giramata, Intare y'Ingore, Seburikoko, Citymate, Close Chapter yo muri Tanzania n'izindi yagiye akinamo mbere y'uko yimukira muri Amerika muri 2022 aho yari asanze umugabo we batahanye i Kigali bari kumwe n'abana babo babiri. Amakuru yaragezweho mu isi y'imyidagaduro. Tugushimira umwanya waduhaye. Nibisanzwe nge nitwa Journaliste Thierry. Mukomeze mugire byiza.